Murakoze iyi ni Urban Boys, tukaba rero turi hano mu rwego rwo kugira ngo tubahereze amakuru yimbitse ku bijyanye n'irushanwa ryateguwe na studio Urban Record, ari ryo Urban Record Talent Competition. Uyu munsi rero nk'uko mubibona inyuma hano hari abantu ubona ko barushanwa. Mu kanya twari dufite inama ndetse n'abarushanwa bose hano, tukaba rero tugira ngo tubatangarize mu buryo buri ofisiyeri cyangwa buri bwimbitse impamvu nyamukuru abakomeje kugenda bibaza impamvu twimuye irushanwa tukarishyira ku itariki 30 z'ukwa gatandatu, bishatse kuvuga ko ntabwo rikirangiye cyangwa se rigisojwe, finali yari ku itariki 30 z'ukwa gatanu. Mwibuke neza ko batangiye kwiyandikisha batangiye ku itariki 14, uno munsi nibwo abandika cyangwa se abiyandikisha bagombaga gusoza guhagarika kwandikwa, then akanama nkemurampaka ku itariki 30 kababwira mu by'ukuri ni iki kigimere, ninde utsinze, ninde utsinzwe, batatu bakomeje, uwa mbere Urban Boys ifashe ninde. Kubakurikirana Inside Rwanda cyangwa natwe turebera ku ma Instagram abandika mu gikari, hari umubare mwinshi w'abantu basabaga yuko twakwigiza inyuma mu rwego rwo kubaha amahirwe yo kuza mu irushanwa. Turicara turareba turavuga tuti why not, tudashobora guha abantu amahirwe koko ko natwe ari cyo cyifuzo cyacu. Harimo abanyeshuri, harimo abantu baba bafite akazi, hari abantu bava mu ntara bibagoye. Niyo mpamvu twitonze koko turavuga tuti ok, reka twigize inyuma, iki gikorwa kirafasha benshi n'umubare wiyongere, bityo bifashe irushanwa rya Urban Record mu kugenda bigaragaza ingufu ryacyo. Ni Urban Record Talent Competition Edition 1 ku bantu bari gukurikira Inside Rwanda TV. Twebwe tuvuga this is Urban Boys, ntabwo twabaye abanyamakuru, ahubwo turimo turadefanda igikorwa twateguye ndetse igikorwa gifitiye akamaro urubyiruko, kugira ngo byibuze na wa wundi uvuga uti impano yanjye nabayeho ntafite aho nyitangariza, none today I got a chance, I got opportunity, I got Urban Boys, I got everything, why not to do everything. So niyo mpamvu rero tuvuga tuti you have everything, you have Urban Boys, show your talent. It's Urban Boys Talent Competition. Yeah. Ladies and gentlemen, stay tuned.